Turabizi ko yatubyaye, turamwubaha, ariko kandi nanone turi gukura, ntabwo akwiye kutubwira ngo caha, icara aha, genda gutya. Kubera iki? Uzana uyu ngo uyu ntuzamuye. Basi reka. Ntukamukunde, Ngo ngo nywa itabi, ngo nywa inzoga. Bitegura, ngiye kuza hano. Hano hagiye kuba inama idasanzwe. Ntabwo ibi bintu, ntabwo nakomeza kubyiherera. Ese ubwo urumva nta mugabo kuko ntabwo yagiye kuzigira icyo abikora? Nta kundi. Urumva umukuru wacu ari we buze akagira ikintu ari bubikoreho, bari abantu nabo. Ubwo nibimunanira nanjye nzafata izindi ngamba. Ntabwo ibi bintu bishoboka, ngeze naho nitwa inshinzi imbere y'umwana nabyaye. Nawe ngwino tujye mu nzu ujye hanze. Okay, anyway, I'm kumbuye. Kijya burya wamubwira burya musoza akazi. Mama kuvuga ati yaba mate tuza akazi, ubundi nze nta bindi. Kurara wawitse. Naboneye ubwo nshaka kubwira kuri phone ngo wakumva byakunda ngo Ko n'ubundi ibintu ngiye kuvuga ubundi usanzwe ubizi. None se kunkura mu rugo nyine ubigejeje he? Ikibazo kandi. So nagusura nawe. Noneho harafite mere. Mama wanjye amereye nabi, noneho ngo afite ikinyendaro mu nzu. Ibyo ni ukuri imyenda yose mbishaka ni ukuri. Basi ndakwinginze kunkura mu rugo, sibyo? Shara ukuntu ko ari mwiza. Uretse mu ndimi byose reba ibi minsi amatariki turi nawe wewe ni ukuntu bimeze. Sinawe rwose. Mbese waretse basi nyine ibyo bintu tukabifatanya turi mu rugo. Mbwira ngo bimeze bite? Ibintu biri kubera muri runo rugo ni agahomamunwa, abana barananiye. Kunaniye uburyo uhamagayeho neza neza ngeze ngo inzu ibaguyeho. Itangwaho, itangwaho. Ubu se ntureba ko hari aho nari nagiye? Ntahutse, nkigera aha nsanga intambara yaremye, mbona nta kundi nabigenza. Usanze bari kurwana. Aba bana ba mukuru wawe barananiye, barananiye. Njyewe mpisemo kukwitabaza nka se wabo, ugira icyo ukora kuko ni abanyu. Ikibazo ko numva cyafashe indi ntera. Uyu munsi usanze noneho bari kurwana cyangwa byagenze bite uyu munsi? Utahanze ko twari twabaganirije. Dore reba ukuntu ibintu bimeze. Umwe mperutse gusanga yazanye umugore hano, kandi uwo azanye si we agarura, arahinduranya nk'uko wahinduranya ibiyiko cyangwa ugahindura irangi mu nzu. Mushiki we nawe nasanze yazanye umugabo hano muri iyi nzu. Ibyo byabaye intambara, yaragiye no kuniga. Abana aho bageze barananiye, njye ndeguye ewana, njye sinzi n'icyo nabikoraho. Niba ari uko wenda nabahaye urukundo rwinshi, niba ari iki, ntabwo mbizi. Ubwo rero abana b'umuvandimwe wawe ngaba mbashyize mu maboko yawe. Njye ntabwo ibi bintu nabivamo, ntabwo nazajya mpora ndwana n'abana. Ninde warwanye n'abana? Ni njyewe. Nose nabareze nabi, nababereye umubyeyi mubi. Ntibahindure noneho bashaka undi mama wawe. Nanze kuri ejo utazasanga nimanitse ngo nta kintu navuze. Aba bana ngaba babaza. Kuri pe kuba nanjye nine tutabona ndabona nawe undi mugore wanjye. Nayo ntabwo mbikunda ni ukuri Xavier, kandi niyo mpamvu nanjye mba mbwira ati reka mbanze niyubake n'ubundi. Mbanze niyubake, nzakuzana niyubatse. Okay. Ibyo ndi kubyumva, ibyo ni kimwe pe. Kuba wanjyana mu rugo wiyubatse pe ni byiza, ariko se mu gihe bitashoboka? Nta kidashoboka reka buriya. Okay, uri gutegereza kwiyubaka. Mama wanjye ari kuvuga ati: "Weho ndakunaga inyuma y'urugo, ntuzongere kunyinjira mu rugo, wewe na kiriya kinyendaro cyawe." Ubwo nzajya mu mihanda nawe ngo uri kwiyubaka. Ese muri utwo duke ufite ntabwo twatubanamo? Bébé, kamwereke, sibyo? Mère wawe, sibyo? N'uwo abango ndakunaga inyuma y'urugo ntabwo yabikora, sibyo? Kandi ikindi urabizi nyine ko nakwemereye ko nyine ngiye guha amafaranga nyine agashaka ikintu ukora, sibyo? Warayamaye se? Ndagufashiriza. Warayamaye se? Warayamaye? Ndayaguha nyine, ndaza kuyaguha muri iyi minsi. Kumana. Ukwezi kugiye kugira rero niba wewe. Kuko nyine weho nta kibazo na kimwe uhura nacyo, niyo mpamvu nyine ni nk'iyo Nanjye mubwiye. reka ndagifite, reka mfite ikibazo nanjye, no kutabibona ura ku mutima mfite ikibazo, aho ntabwo wabyumva. Ikihe? Nawe wenda. Sa nk'ukimwe nk'ikibazo ufite, ngenda nkuhamagara buri munsi nkubwira Ikibazo ngo ufite cya mbere ikibazo. mfite, sibyo, ni uko Oya. mbona umwana wanjye atishimye, atameze neza. Icyo kibazo cya mbere mfite buriya. Ariko ufite kugikemura. Aba ni amaraso. Muri bike ufite, chéri, twabana, please, basi nakwinginze. Mubwiye, sibyo, ndamufashiriza iwanyu pe, sibyo? Ni ukuri aga nanjye nyumva nuse narakwiye ati ubu nzakuzane basi tubane mu rugo iwacu. Icyo ushaka ngambwiza ukuri, nzakuzane tubane mu rugo iwacu. Foderi, ko mbona mama wanyu mugiye kuzatuma yicwa n'agahinda, ambwiye ko Samu yazanye umugore, niba ari umugore, kandi ejo ngo azana umwe, ejo bundi akazana undi. Bera nawe, Uburaha nibyo koko? Niko bimeze, ariko se njye navuga iki? Ubu si iyo bagiye kubazana bigenda gute? Babikora wowe uhari? Nza muri salo ngasanga umuntu yaje, nava gusenga ngasanga hano hicaye abantu nyine mba ntazi ubwoko bwabo aho baba babakuye. Ariko si n'ibyo gusa. Bose uko bareba hari uwanywa inzoga, undi akanywa agatabi. Unywa itabi ninde, sawa cyangwa Rero anywa inzoga gusa, ntabwo anywa itabi, ntabwo. Si igihe wambaniye urabona ndi kunywa itabi. Ariko Bera. Uri kuvugisha? Buriya mwifata mukabona mama wanyu asuka amarira hejuru y'imyitwarire idasobanutse muba mufite mu rugo. Yarababyaye, mwaramubyaye, ikibazo mufite ni ikihe ku buryo umuntu agira ngo abaganirize mukagaragara nk'aho mwabyumvishe, ariko yamara kugenda bikarangira? Si papa Kenny, twebwe ntabwo dufite uburenganzira bwo Reka imanze mbaze mbere ku buryo muvugisha uri kumvugisha. Uzi umwanya maze ninjiye hano, ni ngombwa ngo mbaze ngo ni kukuvugisha? Ntabwo wandebaga? Ni iki cyabaye mama? Uyu munsi twamukoze iki noneho gituma abyuka arira cyangwa akirirwa arira? Mbese ubwo urumva ntacyo bivuze? Ubu uzani ampamagaye nkaza nirukanka hafi no kuza mfashe ikoti mu ntoki, intambara yabaye, ariko urabifata nkaho Cyabaye kuba Ubu umuntu ashobora kugirana ikibazo n'ibintu ubu bisanzwe. Si ibyo avuze ari kubesha? Wowe ungana utyo ufite uburenganzira bwo kuzana abagabo hano? Yaragusanze aha ngaha. Arakubeshyera mama wawe. Ubundi se ntabwo umuntu yemerewe kugira umushyitsi muri uru rugo? Kuba umuntu yagusura ni igisobanuro cy'uko hari igikuba cyacitse. Ubu se ushatse kuvuga ko ari umushyitsi ugaragara nk'umushyitsi, mama wawe ungana utya ari utareba ku buryo atabona umuntu wamenya Ugaragara ko ari umushyitsi? nk'umushyitsi ni uwuhe? Utagaragara nk'umushyitsi ni uwuhe? Tumenya tugomba kuzana aha ngaha. Ibyo bintu nibyo mwiga mu ishuri koko? Ahubwo bazaduhitiramo. Niko Sam. Ndabona bagiye kuzaduhitiramo abantu tuzajya tuganira nabo. Gusa umuntu nawe yifitiye umushyitsi azaza muhagarare hejuru, aho uzi ubu ni ubwo batubyaye. Ubwo mwe mwita mwifata umubyeyi igihe akuganirije ikintu kizima ukanabyita kuguhagarara hejuru. Aho twebwe dufite n'ikinyabupfura urebye. Yabupfura aca amafege. Amafege se, ifege. Fege se ari ubwo ari ukwica umuturage? Mwabana mwe, Ubundi mwabana. usibye n'ibyo, buri muntu wese wanyweye itabi aba yakoze icyaha. Ntabwo aba yabaye Hari ikirara. umuntu yabangamiye kuba yanyweye itabi? Hari igihe Bivuze ko umuntu yabaye afite ibibazo ikirara. byinshi Kuba umuntu agize umushyitsi bivuze ko yabaye ikirara? Iryo vugira rimwe hamwe ryanyu ryo rifite ikintu rihishe. Gusa iyo tuva indimi tugomba kuvugira rimwe. Samu wahinduye imico. Kuko umubwira ikintu uri kubona mba nabyoroheje, niyo mpamvu utagiha agaciro. Si iyo mpamvu, sibyo? Nawe ujya unyumva wakishimira ko nakuzana tukabana mu rugo kwa mama na papa na mushiki wanjye na mukuru wanjye, tukabana mu rugo wabyishimira. Urabizi ndacyaba mu rugo, ntabwo mba muri ghetto, sibyo? Kandi urabizi nanjye nta mafaranga Iyo mfite ghetto, iyo menshi. ghetto ariko twayibanamo, iyo Nyine, ghetto twayibanamo. mba muri ghetto nyine, mba mu rugo, urabizi ntabwo mba muri ghetto. Mba mu rugo kwa papa na mama na mushiki wanjye na mukuru wanjye, twahabana. Nibyo ushaka? Bebe, hangana, bebe, hangana, twasobanze inyuma, twabana mu rugo, nibyo ushaka? Ngambwira basi kubyumva. Wewe wihangane, sibyo? Ejo bundi ukwezi ni kuzi ndabona amafaranga, nawe amafaranga ushaka, ariko ubu gumye hano byo kubana ubuhetse, please. Ni ukuri mbamufasha kandi ubyumve, sibyo? Umbabarire kandi nanjye ntabwo bijya buriya. Reka, urabyumva gute bebe? Urabyumva gute? Mana y'isi n'ijuru we, uwakwereka induru ndaraho, uwakwereka induru ndamukiraho. Ese bebe, wumva icyo ushaka ni ukure tukabana cyangwa se ni ukuvana muri uru rugo? Nyine ni ukuza tukabana nkava mu rugo nyine. Abantu baravuga ngo ndi ikirumbo, ngo na Oya, kuva muri uru rugo ni kimwe. Mama namereye nabi, noneho ngo arashaka se w'umwana. Kuva muri uru Mbwira ko nzajya kumubwira ngo papa w'umwana wanjye ngo nta bushobozi ngo afite bwo kuba yanantunga. Ese ni mere wawe arakubwira ngo sanga umugabo wawe cyangwa ngo urakumva biri hano igihe? Aho usanga iki kirumbo cyawe cyaguteye inda. Avuga ikirungo. Eh. Murabona mama wanyu uburyo mubanye, ntabwo yigeze abafata nabi, ntabatoza nabi, ntabwo uko muri kuvuga, ntabwo yanze abashyitsi, ariko uburyo mubazana n'uburyo asanga bimeze bigumiza bimuhangayikisha. Nta nubwo nanze abashyitsi babo, imyitwarire bangiraho, ukuntu bahita banyereka uburyo banyitwayeho n'abo bashyitsi babo uburyo bambona, nicyo kibazo ngira. Mumaze gukura. Mbese uragira ngo tujye tubanza tubabwire mama ngo tugiye kuzana umushyitsi? Mama agutesha umutwe iyo abonye uri kumwe n'umushyitsi. Mbese ni ngombwa ngo umuntu aze agutuke ngo wazanye umushyitsi? Cyangwa tujye tubanza tumubaze uwo, cyangwa azaduhitiremo umushyitsi twazana mu rugo, urumva aduhe uburenganzira niba afite Samu. Tuzanira. Umva nkubwire, buriya uri kugana kuba umugabo. Sinzi umugabo kabiri. Iyo rero utangiye kuvuga ngo iyo uzanye umushyitsi hano mama wawe abatesha umutwe, nibyo, hari ikintu mba mbyumvamo. Ni ukuvuga ngo kuba muri kumwe nawe nonaha, muzi neza ko papa wanyu afite gahunda zimuhugije kubera ikibazo muzi cya crédit mufite, ari imitungo yindi iri Kacyiru hariya ndetse n'iyi nzu. Ubu ngubu imbaraga ari gushyiramo kugira ngo amafaranga aboneke arebe ko yakwishura, mwese murabizi. Ariko mwe ndi kubona muri gufata uwo mwanya mugashaka kuwubyaza umusaruro utari wo, mugasuzugura mama wanyu kandi bikwiriye. None se ibya crédit n'urukundo rwacu, urumva, no kuba twakundana no kuba twanywa inzoga, ibyo bihuriye? Ese umukobwa wambaye ubusa, ko nta umukobwa wazanye ngo ni mukazana? Ese umuntu uri bakubwira ngo ni mu mpeshyi yambaye ibituma agira fraîcheur. Hey. Ese fraîcheur? Arabyambarira. Yambaye Icyo utanamutoza ngo umenye ngo uvuga ati ahantu aje agomba kuza yiyubashye niba ari n'umushyitsi wawe. Ni isi tugezemo. Ariko se Hano byambara bya bigera hano ku marenge. Reka nzi mbabaza ikibazo: niba wowe ukunda kwambara ibintu birebire, n'uyu nguyu akaba yambaye ibintu birebire, ni itegeko ngo nanjye nambare ibintu birebire? Wese ko utarambara nk'uko uriya mukobwa yaje, wakunda uwo mukobwa? Kuko ntabikunda kandi ni amahitamo ye. Niyo mpamvu nambaye agaciye amaboko, niyo mpamvu wambaye ibigera ahangaha. Hanyuma si Rero niba yumva byambaye akaba aberewe, bigutwaye iki ko namwe mutubangamira igihe cyose? Ese wowe wajya kwa nyakubwo ukagenda wambaye ikariso gusa? Kandi yambaye n'amaboko yambaye. Ese umuntu wese agira amatako ye n'amaguru ye, hari umuntu utera undi amaguru. Umva, bafite ibyiza arabirata. Niba afite fresheri ziwe. Dore ko wowe ntabyo ufite byo kurata. Ibyo ndaka nanjye birahari. Buri muntu agira amahitamo ye, ntimukatubangamire uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo byakunda yuko wabandi utabana. Kugira ngo ndeke no kwitwa n'igisebo mu muryango. Basi mva aha ngaha mama wanjye navuge ngo umwana wanjye ari kumwe n'uwe. Nanjye ndabyumva rero. Kandi Bigende gute rero? Ngewe uko mbyumva, sibyo kandi uko mbishaka, nuko ngiye kwanza kibeze nkiyubaka, sibyo? Umuntu ugenda kwiyubaka nkaba mufashiriza iwanyu n'ubundi. Uri iwanyu nkaba mufasha icyo ushaka cyose, ntacyo uzambura. Naravuze aho bigeze ndananiwe. Ari umwana wanjye ntacyo azambura nawe ubwawe. Okay. Umwanzuro umwe ndafata uwo nguwo kuko igihe navugiye uyu munsi ntakangahe. Okay, umwanzuro ni uwuhe? No ku mafaranga cyangwa ikintu ni ukuri kw'Imana ntabwo nzi bwongeye kugira ikintu nkubwira. Dore ni ukuri. Kamubaza akantu kamwe basi, niba yemerewe ugende kuri konsere, sibyo? Umbwira ibibazo byawe, sibyo? Impamvu nkuha ntabwo zumvikana. Nazumvishe. Mpamvu ntabwo uzumva. Basi nazumvishe. Basi twanzuye iki? Ngewe uko mbyumva, sibyo? Ni uko ntacyo uzamburana uri hano iwanjye, ntacyo uzamburana. Nzagufasha umwana wanjye, sibyo? Yewe niba nyine biba nzagufasha. Ariko nubwo mpamvu murijijisha gutyo kuvuga ngo ibyo ukunda, ibyo runaka akunda, ngo runaka ntiyategeka undi ibyo akunda, wowe ubwawe ntarabona unyura mu muhanda wambaye ubusa nk'abo ngabo bose muri kuvuga. Ubwo iyo ubonye muri rugo kuba mama wanyu arimo afite amahirwe akaba afite abana bangana ntamwe, ntabwo rimwe mwakabaye muha intebe abo bantu baza babunuje mu nzira. Ariko babunuje iki? Yambaye uko ashaka kandi araberewe, aragenda mu nzira kumva ifite ikigiye ko ntacyo ashaka kuyiyobera. Urabona turi za 98, turi muri za 80 cyangwa turi muri 25 bisanga biri. Ejo bundi ko nari mbyambaye gasakuza ngiye ku muhanda ngo nambaye. Wowe mushiki wanjye ubwo uzongera kubyambara tuzabona. Yego ye. Noneho se uriya wese umukobwa? Si uriya rega n'uwanjye. Urasa n'uwaramubyaye. Urasa. Nanjye bivuze ngo ngomba kujya nambara uko mbishaka. Urasa naho. Umva njyewe ntushaka uzambara ubusa. Wicaye nabi. Uzahangane na musaza wawe, njye nta mwanya mfite. Umva rero muje mufata uburyo ntimukabona umwanya nk'uyu nguyu tufatemo ikiganiro murangira mushaka kubipfusha ubusa. Mukwiye guca bugufi mugasaba mu muhanya imbabazi. Ntabwo umuntu akwiriye gukomeza mwifata gutya. Sininde wamukubise? Wacu tumukoraho. Ariko utekereza ko gukubita ni ukuzana inkoni ugakubita, ni nibyo utekereza byitwa gukubita. Mama turakwanga. Ahubwo mama tubuze uburenganzira bwacu. Niba nkubwiye ngo ndashaka ko wagenda gutya wowe ukanyereka ko ushaka kugenda cyangwa ukazana n'abo hanze ngo baze kwitwara uko bashatse iwanjye, aho ubu ngubu aho utankubita ni hehe? Kandi nakubwiye ati iki kirambangamira. Ese ninde wakubwiye ko iki igisobanuro cy'uko harimo urwango hagati yacu nawe? Twebwe muri generation yacu tugomba kwambara uko dushaka. Kandi ikindi turakuze ntabwo turi impinja ngo uracyatwambika za pampa ngo dushyireho ibigera ku birenge. Tugomba kugira inshuti kandi zikadusura. Kubera cyumva ko ku mitekerereze yawe tugomba kuba ariyo tugenderaho mu gitondo, saa sita, nimugoroba, uko bwije n'uko buke. Ntabwo dukura, uri kurera amabuye. Muratubangamira. Ibyo mwita kubabangamira mujye mufata n'umwanya mutekereze, ese uri kumbangamira? Ibyo uri kwita kubangamirwa ni mama wawe uri kubibwira, ku buryo ibintu wewe ugufata akanya ko kuba nibura wihereye ukavuga uti reka nibura nsubize amaso inyuma ntekereze neza ikintu cyamuteye uraburakari. Ariyo mpamvu nari kuvuga nti nyuma ndabizi neza ko muri bakuru kandi mwafashe umwanya, mwarize, mwagize mutwe. Ndabizi muraza kugira umwanya mu bintu. Mama yari gushimishwa nuko abona ndi ikigo ry'inarahuramye atabona nzana n'umukobwa mu rugo. Kandi ubu nabwo buri kumubwira ngo ndavuga ati do cyabaye ikigo iki. Do ni igicucu. Ntabwo cyagukubita n'agakigo cyawe. Ntabwo uzi ukuntu babwiye uriya bombi babwiye mama cyangwa ejo ndi mutongana ndamaze. Mwembi mutongana ejo bundi. Nawe yabwiye mama ngo uzasubire iwanyu ngo umbyara ngo nabara. Sibira n'ikiyambere ubundi twagira ngo ararogesha. Imyambaro se ihuye no kunywa ayo matabi ni niba nanjye ndabyambara sinywa inzoga ngo nywe n'izo tabi. Nuko wayabuze zane n'indaya za korodoro mu wayaguharahira ko utazinywa ukazimara mu tubari. Reka nze kwinywera muzazinywa nziza twarazimaze. Mvugane nabo ndaje kandi. Muze tuganireho gakeya hano hanze. Mama nawe abazana ibintu bya kera. Muze tugire akaganiro. Agomba kwihangana rwose nawe tukishyura. Hasi mu rugo wacu. Ngiye kumva ibiganiro. Rero ngenda mu rugo runini. Ngira kuko ntabwo ari kunsigana turaza kujyana uko bigenda kose. Sigaye n'abana bawe. Koko ibi beretse so wanyu ndabona na so ari byo bazamwereka. Gusa kuko yemwe ba murabona iyo mama wanyu ari gutinyuka akarira imbere yanyu, mwebwe nta n'ikintu kigera kibazamo ku buryo mugumiza mukavugira hejuru kuri So ubuzima mukuri afite ibimuriza. Ese kurira abamukubise. Ibyo ari kuvuga byose kugezana n'ubu nta nubwo mushaka kubyumva. Ese umuntu ukubuza uburenganzira bwo gukundana? Ariko yigeze avuga ngo ntukundane cyangwa uburyo mubikora nibwo bumubangamiye. Ese hari umuntu ugisha undi kuzana undi mu rukundo cyangwa aba ashaka kubana nabo mu rukundo cyangwa ibyo anywa n'ibyo arya, hari umuntu ushinzwe kubishyira ku murongo kugira ngo ese turi muri gereza hahandi umuntu arya ibigori akiyongeza amazi. Ariko buriya muzi neza ko umubyeyi birangira abwiye umwana we ngo nawe uzabyara. Buriya uri guhangara ukavuga ayo magambo ngo ntawubwiriza ntawubwiriza, nyamara nawe umwana wawe abikubwiye. Ntabwo mama wanyu ntabwo abanga, nta nubwo ageze ngo ntimukundane, ariko namwe mumwubahe. Niba abasanze wazanye umuntu agasanga muricaye muri kuganira, yabireba nabi yarakara, ahubwo uburyo no si kugira ngo avuge ngo yasanze wazanye umuntu umujyana mu nsuzana umuntu ukamujyana mu byumba muri salo. Muri salo mama nawe arabeshya, twari twicaye muri salo. Ubwo si arabeshya na Derisa akabeshya bose ku buryo nta maso areba bafite. Ariko ubundi mama na Derisa urabazi, baragenda bagakora agatsiko bakishyira hamwe bakaza ngo bakatuviraho indi mwenge na Samu. Niba winywereye inzoga ni ikibazo, ntawe watutse ntawe wakubise. Niba ufite umuntu waje kugusura ni wewe wamwakiriye sibo, ni ikibazo. Nese ubundi inzu barayubatse ngo bajye bayijyamo bonyine? Ngaho nawe tubwire, kuba nazana umukunzi wanjye mu rugo bitwaye iki? Ese kuba nanywa inzoga nta muntu nabangamiye bitwaye iki? Ibyo byose uri kuvuga yaba ukuri kubivugira ariko bikorwa ku buryo uvuga ati nanjye ndamutse ndi umubyeyi naba mbona ko abana banje bakuze bashoboye gutekereza uburyo babikora mukabushima. Ariko nimba adahari yaza agasanga winjije umuntu mu cyumba. Ikibazo nacyumvishe basi. Wanyumvishe noneho wambabariye basi. Nakubabariye. Nakubabariye. Basi twiyunge, bamwe twiyunge. Nimutambeshya ko. Ndishimye. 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 Ake noneho ahubwo bose ugiye kugenda. Kunyirukana bebe ntabwo byemeye. Bitabyemeye. Sura ko narasetse. Ikirumbo cyawe kigenda. Bebe nyine ukagenda mu rugo nyine umusaza akuzanira ku kazi. Nahise mucuma ndaciye ndananiwe cyane sicyo kandi Ntari. Ari mu rugo wowe n'ubundi ngo ndakwigisha ngenda ribi. Ntari. Ndabamaga ningenda si bisangaye. Kandi gitero. Sibo ntawe marege. Yewe we Davina uracyakuboka pe. So uramuhungu ngende gukeka ko wa muhungu afite n'undi mukobwa akunda. Kuko umwana ari uwe nkamubwira ngo amukure mu rugo ngo nta bushobozi. Nangiye kumukemanga. Nakubwiye ngo ndava muri uru rugo nigendere, kuko usigarane n'abana bawe, ngo ntabwo nshoboye kwirirwa ndwana nabo. Ese unkora iki? Ubuze muhamagara ataha asanga urugo rwe. Ntawe hano wahanutse kandi naza azavuga ngo niwe wabareze nabi, ngo niwe waboreze. Ubu uzi ko uzabigenza n'abahungu bawe n'abakobwa banjye simara. Ndamuhamagara akaza akareke ibyo arwana nabyo azarwane n'abana be. Njye ntabwo ibintu azabivamo, singiye kuzicwa n'umutima. Si papa simuhamagara umubwira nyine umubwire ko urugo rwakunanira abana bawe gusaza. Hano aramuhamagara amubwira ngo ushye. Niba aribwo bwa mbere amubonye agiye kuza asanga arakumaze yinjiye mu nzu, agiye kubona abantu uri kumwe n'umugabo mu cyumba uri gutekereza. Yigeze akubwira ko yansanze mu cyumba? Tuvugishije ukuri mama sinzi ikibazo afite, ahubwo umuganirize wumve ko nta kindi kibazo afite, ngo haba ari niba ari ibivukanye, niba ari ibyo mu muryango, niba ari ibya papa, niba ari ibyanyu simbizi. Nta kintu na kimwe tumubangamiraho, nta kintu na kimwe, ntawe umutuka, ntawe umukubita, ntawe umukora, nta bintu bya hano mu rugo dusohora. Amafaranga tumwe tuba twayakoreye, inshuti zacu nitwe tuzakira, buri kimwe cyose gikorwa kubera twe. Ikindi kandi mugomba kumenya ko turi bakuru. Kuki mwumva ko mwahora mudutekerereza? Ibyo byose uri kuvuga, ibyo byose uri kuvuga byo gukundana nabo mushaka, mugasohora amafaranga mushaka, mukakira abantu mu buryo mubyumva, nyamara mwakabaye mutekereza muti ubu ahantu papa wacu ari nawe afite ibindi bimuhangayikishije. Uburyo rero bwo gusa naho musesagura amafaranga mu murimo murakira abantu, mwifate nk'abantu bakuru kandi bize. Urasobe nta mushyitsi ugira? Umushyitsi ndamugira. Ntabwo mwakira. Ikibazo aho kiri si ukubakira. Mugira abashyitsi muzi. No, muteguze. Mubwire mama wanyu muti dufite umushyitsi. Oya, si ngombwa ngo umubaze ngo nzakurana n'umuntu umeze gute ngo usa gute. Mubwire uti mfite umushyitsi. Ubundi nimba mfite umushyitsi nzajye gutera itangazo mbwire mama ngo mama. Ubu mama wawe biraguhangayikishije wumvise ko ari gutanga itangazo bushari ku gasozi. None se ubundi we papa ajya kumutereta ninde yagishaga inama? Nashaka yaranagishije inama ni igihe cyabo, twebwe igihe turimo ntago ari icyabo. Ubu muranze neza murananiranye pe. Ntabwo tunaniranye. Ntabwo ubu ngubu nakabaye mfata akanya ko kuvuga ati niba papa wanjye adahari nka mukuru wanje reka nyaruke ndebe niba hari icyabangamye, niba si ntacu tukaganira nk'abantu bakuru, kuko namwe ubu ntimuri abana, ariko tugahuriza umugozi umwe ndetse bikarangira dufashe umwanzuro muzima. Kubyo muvuga muti rwose aho kugira mama wacu tumubangamire, reka twumve icyo dushaka. Mama niwe wibangamira, niwe wibangamira. Ahubwo umukwibangamira kwe natwe uratubangamira, kuko yuje nguje kutubwira ngo twakosheje nta kintu twakoze, muba muri kutubangamira. Ugenda umubwire ko ariwe wibangamira, umubwire ashyira umutima hamwe, turamukunda turabizi ko yatubyaye turamwubaha, ariko kandi nanone turi gukura. Ntabwo akwiye kutubwira ngo caha, icara aha, genda gutya, kubera iki? Uzano iyo ngo uyu ntuzamuye ngo mwita ngo inzoga nguzanye indaya uzambaye ubusa. Reba nk'iri zuba riri hano hejuru, waza wambaye ibintu byirano ku birenge. Mbese niba ari umwisilamu undi akaba wenda yibyinira iza gakondo, wamubuza kuza yambaye uko ashaka. Ariko ubundi kwambara bitwaye iki? Kwambara imyenda umuntu yambaye irahe n'umutima. Reka aka kanya dufashe ngo muraje muzaduteze papa. Abana barananiranye ngo bageze gute? Twagumye hanze bagatekereza ko n'ubundi turi mu guterana amagambo, ariko nibura namwe muze gufata akanya muganire murebe igikwiriye arico mukora, kandi nizeye ko murabinkorera pe. Rega nta kibazo twari dufite njye n'uyu mukobwa, njye na mushiki wanjye nta kibazo dufite, ahubwo mwebwe mufite ibibazo byanyu mutubuza gukundana, mutubuza gusepera. Ibyo ni akazi kabo. Katwinjire turebe, ariko nizere ko nyabuna mwitware neza imbere y'umubyeyi. Nta kibazo turitwara neza. Mwicare. Hanyuma tumaze kuvugana yababaje, ariko gerageza nawe kugura amarira imbere y'abana birababaje, ariko ni ukwihangana. Kandi tumaze kuganira banyemereye ko barahindura imyitwarire, wumva utuje biraza kugenda neza. Abangaba ubona ari abo guhinduka. Gake gake biraza gukunda. Wihangane ukomeze ugira imbaraga, ni abana kandi nawe uri umubyeyi. Maze kuvugana nabo ndumva birakosoka pe. Turaganiye kandi barabyemeye, baraca bugufi. Ntabwo aka kanya wahita utegereza impinduka ngo urahita ubona ko bahindutse, ariko ni gake gake abizi biraza gukunda. Barasa n'abahinduka. Birakunda. Utwaza gake. Twaganiye bihagije kandi ntugire ikibazo uraza guhinduka. Nta cyizere mbifite. Ikize ugomba kukigira ugira si ngo uri umwanya tuganire n'inama tugiye turi hanze yacu. Humura rwose igira icyizere. Yenda sigare gake gake ntabwo urabona ni bakuru kwihagararaho kwabo nabo ntabwo hahita aka kanya kugira ngo bace bugufi, buriya nta n'ubwo bari kubasha gukurura iryo jambo. Niyo mpamvu rero bizagenda bikunda gake gake. Uzafatanya na Derisi mujye mubaganiriza gahoro gahoro babyumve nk'inama, nta kurusha igitutu, ariko bizaca. Wampamagaye rero hari abandi tuba turi kumwe, umuturanyi wagize ikibazo, ubwo wampamagaye ariho ndi mpita mvayo ntanasezeye nza nirukanka. Ubu nandi kugira ngo mureke ngende nze kongera kuhagera amenye uko byarangiye. Ubwo tuzagenda tubona impinduka kandi ndabyizeye neza rwose, ushira umutima hamwe. Sawa, murakoze. Reka ngusezere. Wikwirirwa umperekeza, reka urangize ku irembo diri imperekeza aho gakeya no mu bantu hasigara. Wirirwe neza. Ariko njyewe rwose bikamubwira nashakaga kuza nyine kuba ndi wawe kubera urusaku rw'umwuru rugo nyine rwabaye rwararengereye ni nk'indengakamere. Ariko icyo gihe nabitekereje nyine kubera ko nari nshonje nyine tu ntekereza neza amazi mbona naba nsize mama nyine ahantu bitari sawa. Ariko pe mugerageze muganirize bariya tuvukana kuko bimeze nabi hano. Kandi umunsi muzaza rwose mugasanga mama yatorongeye yagiye. Buriya rero akanya twa tumaze turi kubivugaho, niyo mpamvu mubwe ngo yigumire hariya umperekeze. Ikintu nashakaga kukubwira, buriya hagati yawe nawe mufite akazi, ariko ugomba kumuba hafi ukamufasha pe. Warakoze gutekereza neza. Buriya mu rugo nibyo ugomba kuyisanzura kuko ni iwanyu. Uzajya ufata akanya ndetse cyane cyane igihe uzi ko ahari yasigaye mu rugo, uze udusure ariko unyaruke kugira ngo uze mugumane umufashe bari abantu pe, kuko numvishe mu mitwe yabo harafunze. Ubwo uramutse uze ngo ugiye kwiberayo ukamureka akabana nabo wenyine, ntabwo byashoboka kuko bazamura bivu. Na bwa buri nasohotse numvishe ntabwo bashaka guhinduka, kubyumva biracagoranye. Ubwo rero icyo ugomba gukora, haba adahari, haba igihe mwembi muri kumwe, mugomba gufatanya mukaje mubaganiriza gake gake mukareba ko bahinduka. Abana ukuntu mbazi ko nababyaye, ubu se wabo baramuhinjaritse bamubeshye yuko bagiye kwisubiraho. Mujye mukomeza mubaganirize kugira ngo murebe ko bahinduka mufatanyije mwembi. Nta bundi buryo, buriya ari wowe uhari gusa ntibyapfa gukunda. Kandi na mama wawe ntabwo yaganira na bari abantu bameze kuranga apfe kubashobora. Ubwo rero ntabwo kuvuga ngo wajya ahandi hantu, mugomba kuba kumwe mukabiganiriza kugeza igihe Bazagenda bafatira indi mico buhoro buhoro, bizakunda rwose, ndabyizeye. Erega umunsi umwe ntabwo twaterura ikiganiro ngo bahite bahaguruka bemeye, kuko nabo bari kugaragaza ko atari amakosa, kugeza n'ubu ntibarabyumva. Nyine uzohereze Kenny, azajya aza aba ari mu rugo mama adahari, tube turi kumwe. Nimba nagiye gusenga, aba ari kumwe na mama nyine, kuko bariya ntabwo boroshye, nawe wababonye. Icyo gitekerezo ndi kucyumva, ndaza kugifatira umwanzuro. Ariko wa mugani buriya kuva nk'ubu ari muri vakansi birashoboka pe. Ndaza kureba ubwo buryo, ku buryo umuntu yamwohereza akazajya bari kumwe nawe, kuko cyane cyane hari igihe wa mugani mama wawe yagenda ugasigara wenyine. Urumva kwifasha abantu babiri bari kuvugira hamwe ugasanga biragoranye. Kuva ari muri vakansi rwose ndaza kugitekerezaho, kandi ndumva biragenda neza. Tekerezaho kabisa. Rwose niyo mpamvu buriya nanze ko agomba kuduherekeza, ko ndavuga nibura reka mbikubwire nawe ubyumve, kugira ngo mugumize mushyiremo imbaraga. Guhinduka bazahinduka rwose, mugire icyizere. Ngaho ko gira usubire mu rugo, reka nanjye nihute. Sawa, mwirirwe neza. Sawa, mugire umuhanda mwiza. Sawa sawa. N'uburyo bamwiyeretse ntabwo bahindutse pe, nta cyizere mbifiteho. Ntakunda Imana yonyine nyine.